Nk'uko twagiye tubibabwira muri kino kiganiro tugiye kuba tuganira n'umuryango wa Bibiliya mu Rwanda Société Biblique tugaruka ku cyumweru cyahariwe ubumwe bw'abakristo ni icyumweru giheraho buri mwaka. Hanyuma rero Didas Yego. kugira ngo tugane kino kiganiro turajya muri Société Biblique. Société Biblique tugwe na Pasteur Chantal Uwanyirigira akaba ari umukoze muri Société Biblique. Turi kumwe na Kanoni Kayijuka Emmanuel. Kanoni Kayijuka Emmanuel mbese muri kutwumva? Ndabumva Pascal amakuru ni meza kandi umwaka mushya Pascal umwaka mushya muhire twese hamwe. Aya Chantal mbese uri kutwumva? Yego ndabumva Pascal. Sawa. ngira ngo rero tubahamagaye muri Soza Radio Nkora kugira ngo tuze kugera tuganira namwe twagiye tubiteguza abantu twatangiye cyase turi mu cyumweru cyahariwe ubumwe bw'abakristo. Reka dore kuri Kanoni Kayijuka. Kanoni iki cyumweru ubona cyo kivuze iki ku bakristo? iki cyumweru ubundi ndetse ko umuntu yakwiyibagiza ariko ubundi ubumwe bw'abakristo ni ubumwe karemano uko Imana aremye abantu twese duturuka ahantu hamwe kuba ubumwe nubwo twavukanye nubwo Imana yaturemanye hanyuma noneho icyaha kije birumvikana ko bwabumwe bwarahungabanye ari ubumwe hagati y'umuntu n'undi ari ubumwe hagati y'umuntu n'Imana ari ubumwe hagati y'umuntu n'ibyaremwe ariko ntabwo Imana yekeye ahubwo Yesu cyangwa Yesu Kristo we yaraje noneho yongera guhuza abantu abahuriza mu Imana yabaremye. Niyo mpamvu rero iyo Yesu ni ijambo rirema, ni ijambo ryongera kuzana ubuzima ibyatakaye kongera kugaruka. Yesu rero ati nimugume muri njyewe kuko yahishuye ikintu gikomeye cyane mu isezerano rya kera barakivugaga ariko ntibisobanuke kuko Imana yigaragaza mu bitatu: Imana Data wa twese, Imana Umwana, Imana Umwuka wera. ariko Yesu rero arabihamya ndetse bigenda bigaragara rwose mu mikorere ye, cyane cyane iyo tubona igihe yabatizwaga. Noneho Yesu ubwe Yohana aramubatiza ariko Umwuka wera amanuka asa n'inuma, noneho n'Imana ivugira mu ijuru ngo uyu mwana wanjye nkunda yubahe. Niyo mpamvu ndetse Yohana arimo kubatizwa umwana w'intama w'Imana uko yajya by'abari mu isi muri Yohana igice cya mbere kuva ku mirongo 29 kugeza kuri 34. noneho hongera kugaragara bwa butatu. Yesu wari aho ngaho, Umwuka wera wigaragaje ariko na Data. Yohana yarabibonye ibyo ngibyo bivuzwe ati nanjye ngenda mbihamya kuko uwahuye n'Imana agira ubuhamya, kandi ubuhamya bukuru cyane ni wa muntu wavuye ku isoko yongera kugera ku isoko. Iryo shami ryavuye ku giti ryongera guterwaho rirakura, nibwo ubuzima bwatakaye bwongera kugaruka. Noneho twongera guhamya ari mu magambo, ari mu bikorwa, ari no mu myitwarire. Ubumwe rero ni ukugaruka ku Mana, ubumwe rero ni ukongera guhuzwa na Kristo kugira ngo uko Pawulo bivuga ngo twebwe abari babiri Imana atunze natwe. Iyo tuvuze itorero rero akenshi ntabwo tuba tuvuga Anglikane, Katolika, Adventiste, Presbyteriye, tuba tuvuga itorero rya Kristo, rya rindi Kristo yaviriye amaraso, rya rindi yashinze ku ntumwa n'abahanuzi, rya rindi ryayobotse Adamu wa kabiri, ko Adamu wa mbere yakoze icyaha ariko Imana ntiyarekera ngo Adamu ari we uko wa mbere ari ukomeza kutugenga, ahubwo tubona navuga andi maraso mashya, amaraso ya Yesu atunga n'Imana. Kuko nk'uko Yohana yabyanditse mu gice cya mbere umurongo wa 12 ndetse wasashaka yasoma 11 ngo Yesu yaje mu bye abe ntibamwemera, icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ububasha bwo kwitwa bwo kuba abana b'Imana. Biturutse ko nk'uko Yesu yabivuze nyine, kuko iyo yatangiye kwigisha bamwe bakurikira inyigisho ze, abandi bagiraho ibibazo, abandi barazirwanya.
ariko hari umufarisayo wari ukomeye witwaga Nikodemu, yumva azira hari aho zimukora, asanga Yesu nijoro ajya kumubaza ukuntu umuntu ashobora kubyarwa ubwa kabiri, umuntu ashobora guhinduka. Nibwo Yesu aramusobanurira, maze ageze igice cya 3:16 ati kuko Imana yakunze bari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Nkondo ukuntu uriya ntagatiba bivuga ngo koko hariho guhamya koko Imana yakunze bari mu isi cyane, ntabwo ari ugushidikanya, ntabwo ari ugukekera, ntabwo ari option, ahubwo koko n'ukuri birahamije, bigomba kwemerwa ko Imana yakunze abari mu isi cyane bituma itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuvuga ubumwe rero ni uguhamya Kristo waje. Kuvuga ubumwe rero ni uguhamya Imana ari mu muntu umwe, umugabo n'umugore, umuntu umwe, irabahuza icyaha kitaraza, ariko ni uguhamya Kristo waje avanaho icyaha gitandukanya abantu maze atuzanira kwiyumva nk'umuntu umwe. Aribyo Pawulo yavugaga, aribyo ubutumwa buvuga, aribyo nanone umuryango we Bibiliya uvuga cyane muri iki gihe, kandi reka ubivuge kuko n'umuryango uhuza amatorero usanzwe atandukanye. Ubundi itorero rya Kristo ni rimwe, ariko noneho hakaba n'amatorero atandukanye afite uburyo bw'imigenzo, afite uburyo bw'imikorere, afite uburyo bwo washaka kuvuga n'imvugo, ndetse ibyo nazitandukana ko niba abakatolike kenshi bavuga Yezu, abaprotestant kenshi bakavuga Yezu, niba abakatolike kenshi bavuga Kristo, abaprotestant kenshi bakavuga Kristo, niba abakatolike baravugaga Mungu, ubundi abaprotestant bavuga Imana. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo biba binini cyane. Nibwira ko Kristiya ishati wambaye ntabwo ari ituma uba Kristiya wundi, ipantaro wambaye ni urwanga amazina, ntabwo ari byo. mu kuvuga ukuri ntabwo ari byo torero igihe cyose ridashingiye kuri Kristo. Ndangiza rero navuga nti ubumwe ni inshingano ikomeye cyane kubivuga muri iki gihugu. Turashima Imana rwose kuko mu Rwanda twateye imbere ugereranyije n'ibindi bihugu, aho ubona abadivantiste, abakatolike, abapanekoti, ababatista, ayo matorero navuga yose, aba Expression Church, Zion Temple, ntabwo nirwa nyarwanda yose, ariko bahura bakaba bagize umuryango wa Bibiliya mu Rwanda, bagaterana buri mwaka bagashyira amabwiriza, bose baharanira kugira ngo rya jambo ry'Imana, kuko ntabwo umuntu yicara ngo ahimbe ubukirisitu, ntabwo umuntu yicara ngo ahimbe iby'agakiza, ntabwo umuntu yicara ngo ahimbe iby'ijuru, ahubwo ni Imana y'ubwayo yigaragaje ikatwereka uko iri mu ijambo ryayo, ikatwerekana ko turi mu ijambo ryayo, ikatwereka ko tugomba kubana nawe mu ijambo ryayo, ikatwereka ibyo ishaka mu ijambo ryayo, ikatwereka ko tugomba kubikora mu ijambo ryayo, ikatwereka n'uko tugomba kubana tunatandukanye. Niyo mpamvu igishushanyo cy'uyu mwaka kinezeza cyane, ni ukuvuga uruziga, abantu barukikije batandukanye, bari mu matora atandukanye, bari mu myumvire itandukanye, ibitsina bitandukanye, mu myaka itandukanye, hanyuma none Imana ikabi hagati. Aho uri kuri rwa ruziga, iyo ureba hagati ugenda wegera rwa ruziga hahandi hagati, niko wa wundi wasaga n'uri kure mugenda mwegerana, kandi nicyo duhamagarirwa kwegera Kristo, natwe ubwacu turatwegerana, ndetse tugenda tumwubaha n'ibyo dukikije tukabikoresha mu byo bitugirira akamaro. Murakoze. Turaza kubagarukaho cyane, turaza kubagarukaho mugume kuri telefone. Katugaruka kuri Madamu Pasiteri Chantal. Chantal, uri umukozi mu muryango wa Bibiliya, banza twibwire icyo ushinzwe, none munatubwire iki cyumweru cyateguwe ibihe bikorwa. Murakoze. Ni Pastor Wanyuze muri Chantal, ukora mu muryango wa Bibiliya di Rwanda. Bankora mu ishami rishinzwe kwamamaza n'itumanaho, marketing and communications department. Iki cyumweru rero ni icyumweru cyahariwe gusengera ubumwe bw'abakristo. Tubona mu nsanganyamatsiko Yohana
ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 15 tugahera ku murongo wa mbere kugera ku wa 17 ariko turibanda cyane ku wa 5 kugera ku wa 9 aho bavuga ngo mugume muri Yesu. Hanyuma nituguma muri Yesu tuzarushaho kwera imbuto nyinshi. Yesu rero akomeza atubwira ati igihe cya data ikuzo nuko mwera imbuto nyinshi. Noneho akatubwira ati ntidushobora kwera imbuto ku bwacu, ntidushobora kwera imbuto tutari ku muzabibu. Ubuzima bwa Yesu cyangwa bwa Yesu bugomba gutemba muri twe. Ibyo nibyo bituma twera imbuto, none tukaguma mu rukundo rwa Yesu cyangwa rwa Yesu kugira ngo tubashe kuguma kuba ku muzabibu nk'uko ari we muzabibu, twe tukaba turi amashami. Ibyo rero nibyo bituma ubuzima butemba muri twebwe, bigatuma twera imbuto nyinshi. Niyo nsanganyamatsiko y'iki cyumweru yo gusengera ubumwe bw'abakristo hirya no hino ku isi hose. Ni ukuvuga ngo imiryango ya Bibiliya ku isi hose insanganyamatsiko tuzagenderaho dusengera ubumwe bw'abakristo ni iyi ngiyi twese tuzagenderaho. Yes, reka tujya kwa Kayijuka Kanoni tumubaze ubundi kino cyumweru cyo gusengera ubumwe bw'abakristo kuki kiza mu nshingano za societe biblique kugira ngo kigaragare mu yindi miryango y'abihabiye Imana? Kanoni Kayijuka mbese muri kutwumva? Mwabajije nde? Nabajije Kanoni Kayijuka kuki kino cyumweru cy'ubumwe bw'abakristo kiza mu nshingano za societe biblique? Nigira ko umuryango wa Bibiliya mu Rwanda ndetse no ku isi yose ufite umwihariko. Yego. Reka nca umurongo ibintu bimwe. Mugerageze gukoresha telefone neza. Kanoni Kayijuka mugerageze kwegera telefone neza. Mu gitabo cya Roko cyakindi kivuga ibintu bidasanzwe. Yavuga ikinyano uwo munsi niwo muryango wa Bibiliya uyobowe n'umukardinali. Murabizi. None nuwa kandi kuba Kiliziya Gatolika, Abadventiste, Zion Temple, Restoration Church, amatorero y'abapantekoti atandukanye harimo na ADPR yose mbese kubahura hamwe bakagira batya bakicara. Urabyumva nawe bambwira n'umunyarwanda. Yego. Bakicara bagahuza inama, bagasangira ibitekerezo, bagasangira ibyo bagomba gusangira bose, bagahuza imisanzu, bagahura kuri bimwe bakayemeranya. Icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane kuba gikorwa neza. Ntabwo umuntu wese ari kubikorwa. Icyo rero ni icyose n'umuryango wa Bibiliya uhuza ibikwiriye byose kugira ngo abe ari wo utunganya ushingwa igikorwa cyo gusengera ubumwe bw'abakristo. Icya kabiri nuko umuryango wa Bibiliya n'ubundi wakoze igikorwa cy'ingenzi kandi ugenda ugikora mu bihugu bitandukanye. Ubu mu Burundi barimo kugikora, bagiye kukirangiza. Niyo washoboye gufata amaturo y'abaprotestani, ufata Kiliziya Gatolika, ufata Abadiventiste, ufata abapantekoti, maca umurongo n'uko mugerekeye imyumvire ya doctrine. Ndatinya kuvuga teoloji ko teoloji teoloji zose wenda abantu bashobora kuba kugira uburyo bwo kubyumva butandukanye, ariko teoloji ni imwe. Bityo rero bagasobanura Bibiliya bafatanyije mu myumvire, hakagira aho bahurira Bibiliya ijambo ry'Imana. Ikindi kijyanye nabyo ni uko ubu umusaye n'abatabikunda batabitinyuka, ukabona kuri radiyo inkoramutima nk'uko abakatolike bayijoye, Protestani
ukubona kuri radiyo mariya abaporotesitanti kuri radiyo kandi ariya kiliziya gatolika, ugasanga rero icyo ni ikintu cy'ingenzi gituma umuryango wa bibiliya ubikora ubishobora ari wo ufite navuga ubutware, imbaraga, ubuhamya butuma wategura icyumweru cyo gusengera ubumwe bw'abakirisitu. Ikindi wenda naca umurongo muri bwa buyobozi nk'uko navuze ntidufite Antoine Kadinari Kambanda uyoboye umuryango wa bibiliya, noneho ya bandi bafatanya na ya bodi cyangwa ikena ukumira ibikorwa buri munsi, nabo baturutse muri ayo matorero atandukanye bakicarana bagakorana rwose bigenda neza. Mu gihe cyaziraga yuko umukatolika akora kuri bibiliya baramucaga adataha ubukwe bw'abaporotesitanti n'abandi nk'uko uduce dutandukanye byagiye bibaho, ariko umuryango wa bibiliya ibyo ngibyo urabyirengagiza ugatumbira igikuru cyane. nibyo nitwara uziga bafashe umuntu wese wenda kuri dogere 60, hari umupanekoti kuri dogere 45, hari umukatolika kuri dogere 40, uko bigenda bizenguruka, ariko bose umuryango wa bibiliya ukabahamagara kugira ngo barebe Kristo, wenda nibarebe igorogota ariko nibarebe ahandi imbere, kuko byaragaragaye ko iyo hatabaye kureba ku Mana hakaba kureba inyuma. nawe utekereze niba aho muri kuri seperi mugomba kureba muri convention center, abo Kicukiro bakarase convention center, aba Kimironko bakora convention center, aba Nyamirambo bakora convention center, aba noneho iyo umweretse kureba kuri convention center akareba inyuma ntabwo azashobora kureba convention center, ahubwo yagenda akajya kuri. niyo mpamvu haba amadini atareba ku Mana. Imana mvuga ariko ni Imana data wa twese, Imana duhaye Yesu Kristo wamenye Satani umutwe, yemeye kubambwa ku musaraba kugira ngo dushobore kubabarirwa. Batabaye kumureba rero, niyo mpamvu habo amadini y'ubuyobe, amadini atavuga agakiza, amadini atavuga ijuru tuzatahamo, amadini atavuga Yesu Kristo watwunze n'Imana, none hakaza filozofi zitandukanye. Kanoni rero utwemerere hawe n'ubwo burimo yuko abantu kubera ko ijambo ry'Imana cyangwa ntabwo turagera aho Satani agatera amabuye. tugiye kuri iyi si tuba turimo kurwana. Abangilikani bo nanjye ndiwe, ariko biboneka no mu ya no muri doctrine z'andi matorero, kuko iyo umuntu yemeye kuba umukristo abahagurutse ngo arwanye Satani cyangwa shitani, abahagurutse kugira ngo arwanye iyi si yifuza benshi, abahagurutse kugira ngo arwanye uyu mubiri nawo Satani yakoreyemo ukazana ibyifuzo bibi bituma dukora ibyo tutabishaka, bituma turwana tutabishaka, bituma dukora ibyo tutabishaka, ariko noneho muri Kristo tukabona intsinzi. Bityo rero umuryango wa bibiliya wamamaza bibiliya kuko niwo honyine niyo soko y'ukuri. ni nacyo Papa Yohana Pawulo mutagatifu Papa Yohana Pawulo wa kabiri avuga ati umuntu wese agomba gushingira ukuri kwe ku ijambo ry'Imana, ntagire icyo akora atagikesheje iryo jambo ry'Imana. n'abandi batandukanye bagiye bahamya iryo jambo ry'Imana. uwamamaza bibiliya byanze bikunze n'itegeko atabikunze imbere y'icyaha, tugomba no kwamamaza n'ubumwe bw'abagendera kuri bibiliya. icyo agomba kubyamamaza ni uko hari urugamba, kandi urwo rugamba nubwo Kristo nawe ajya gusubira mu ijuru abwira abigishwa ati mugende mukurure cyangwa muzane muhindure abanyamahanga bose abigishwa, mubanyegereze, mubigishe kwitondera ibyo n'abategetse, n'ubwo bumwe tubonera muri we, kuko niwe waje atumira muri we Abaheburayo n'Abagiriki, atumira abasa n'abiga, atumira abanyamisozi n'abanyamugi, atumira abakene n'abakire, atumira abagore n'abagabo, atumira abana n'abakuze, bose abegeranya kugira ngo begere Imana nk'umubyeyi, basubire kuvuga ngo data
nako umwuka wera avamo nk'uko Pawulo yabyanditse mu Baroma ati umwuka wera cyangwa umutagatifu niwe utuma tuvuga ngo aba data. Iyo duhuje data rero turumvikana ko tugira ubwo busabane tubonera muri we, nicyo gituma Kristo avuga iby'urwo rukundo. Kuguma mu rukundo rw'Imana rero ni ukwiyunga nanjye ubwanjye, ni ukwiyunga nanjye na mugenzi wanjye, ni ukwiyunga n'uwo tutagombye ko kungwa, ariko none ubwo Kristo yamenye amaraso yakoze ibikwiriye byose kugira ngo za mbaraga tutari dufite tuzibone mu maraso yavuye ku musaraba, kugira ngo bwa bushake dufite umwuka wera agutuzanemo, maze ikunde Kristo kandi ukunde bagenzi bacu nk'uko telefone twamaze kongera kubona Madame Chantal ndetse na Kanone Kayijuka Emmanuel wadusonaga byinshi kubijyanye n'ikiro cy'umwe impamvu cyagiyeho, ariko kuri tekinike kongeye kuba tubonera. Kanone mwangiye kugaruka ku murongo twongeze kubakira. Murakoze. Twakiriye na Madame Chantal twongeye kubakira. Chantal, reka tugaruke kuri wowe ku bijyanye n'ibyo Kanone yasobanuraga byinshi cyane, tubahereho. Muri kino cyumweru umuntu yavuga ngo turi mu gihe cya Covid, insengero zirimo guterana, mbere abakristo barahuraga ku cyumweru hirya no hino mu gihugu mu ntara, ubu bizakorwa bite? Ubundi dufite agatabo kabigenewe nyine k'icyumweru cy'umwe bw'abakristo twoherezaga hirya no hino, bagahura mu miryango, mu materaniro, buri munsi wagiraga umunsi n'isomo ryawo, ariko kubera ko bitashobotse kubera iki cyorezo no guhererekanya ibyo bitabo bitari gushoboka, twashizemo uburyo bwo kuboherereza igitabo dukoresheje ikoranabuhanga, icyo bita soft copy. Ubu nibyo bazagenda bifashisha hirya no hino mu materaniro cyangwa mu matorero, aho bazaba bari mu miryango, nibyo twaboherereje, nibwo buryo bwabonetse. Bigakorwa bite? Bigakorwa n'abandi? Twohereje abavugizi b'amatorero na Kiliziya Gatolika n'amatorero yose asanzwe n'abahagarariye uturere, ariko ntabwo iguma mu rugo yari itari yaza, amatorero yarafunguwe tugira ngo nyine icyo gihe bazajye babikoresha mu materaniro ahafunguwe. Ubwo rero kubera ko guma mu rugo yabaye, bazajya babisomera mu rugo, bagende bohereza abayobozi babo bashinze amaparuwase nabo. Chantal, ukabona hari umusaruro bizatanga, cyane cyane yuko ubu buryo bwo kubyohereza hifashishijwe ikoranabuhanga bisa n'ibigoye? Umusaruro nyine birumvikana ntabwo ari nk'uko byari bihari nyine abantu baterana. Yego.
kubera ko urumva niba ari guma mu rugo umuntu arabisomera iwe asomera umuryango we ntabwo iteraniro rusange rizaba rihari kugira ngo babashe guteranira hamwe. ni ukuvuga rero ko noneho ni mu miryango bazagenda bakoresha n'abo bayobozi b'amatorero. Ikibazo hano kiri Santari, mwabahaye ibitabo se biri ku ikoranabuhanga? Yego biri ku ikoranabuhanga kubera ko kubyohereza mu ntoki bitari gukunda. Yego cyane ko twese turi kwirinda iki cyorezo. Madamu Chantal, mbere ko dusubira kwa Kanoni Kayijuka, umuntu ashobora kwibaza haciye imyaka myinshi iki cyumweru gitegurwa mu Rwanda, amatorero agerageza gushyira hamwe, ariko iyo mukoze isesengura cyangwa se ubushakashatsi musanga amatorero mu Rwanda ikintu cy'umwe koko yari kigize icyayo, cyangwa haracyari ibibazo, haracyari za nyirantarengo usanga zigitandukanya amatorero? Mu by'ukuri urebye aho byari bigeze, urabona ko ubumwe bw'abakristo rwose bwari bumaze gufata, aho Kiliziya Gatolika yazaga igahura na Anglikani, aho ADPR yazaga tugahurira ahantu runaka mu itorero runaka cyangwa muri kiliziya runaka, hakabaho indirimbo zo kuramya no guhimbaza, hakabaho kumva ijambo ry'Imana. Wabonaga ko iki cyumweru cy'ubumwe bw'abakristo cyari kimaze gufata imizi, kandi mu by'ukuri hakabaho noneho bifatanyije n'icyumweru cya Bibiliya, hakabaho no gushyigikira Bibiliya. Urabona ko abayobozi bari bamaze kubyitabira, bitewe n'uko nyine umuryango wa Bibiliya ari impuzamatorero na Kiliziya Gatolika. Ariko rero byari bimaze gufata imizi. Ariko abantu bakivuga ati Bibiliya irimo kugenda ihenda, irimo kugenda ibura, iki cyo iyo muhuye nk'amatorero mukivugaho iki? Iri kugenda ihenda nyine kubera ko tubona ko ubukungu bw'isi buri kugenda buhungabana. Ubundi twe tugira abaterankunga bagendaga bakomanga hirya no hino bakadushakira abaterankunga bayitera inkunga Bibiliya. Ariko kuko turi kubona ko hirya no hino nyine ubukungu buri kugenda buhungabana, n'abantu bari kugenda bava mu byizerwa, babaterankunga bari kugenda baba bake. Uko baba bake rero na Bibiliya zigenda ziba nkeya, noneho zikatugeraho natwe bihenze, bigatuma rero kuyamamaza bisa naho byigira hejuru ho gatoya kubera izo mpamvu z'ubukungu bw'isi. Tukiri aho kino cyumweru ba nyiri gukoresha Bibiliya natwe tugomba gushishikarira kwitera inkunga mu by'ukuri. Tukiri aho kino cyumweru gihuriranye nyine n'icyumweru cyo kwamamaza Bibiliya, byanakubitiye ku murari kubera ko muri kino gihe abantu bari mu ngo, abari bamenye gutungwa n'ijambo ry'Imana, bari mu rusengero, byasaba ko bazibona bafite Bibiliya mu rugo iwabo. Hoho mwabitekerejeho kugira ngo noneho muri no minsi mushyiremo imbaraga zirenze izahora, byibuze abantu bagire Bibiliya? Yego, imbaraga rwose zirahari na Bibiliya zirahari. Nuko ubu COVID-19 dukomye mu nkokora, ariko twari twamaze gusetinga uburyo ki tugiye kugenda hirya no hino tuzibagezaho. Nuko ari iki cyorezo cyongeye gufata umuvuduko, ariko turahamya ko nikimara kugabanuka abakristo rwose bamenye yuko Bibiliya zihari, tuzazibagezaho ku bwinshi, kandi n'ubu ngubu nibirangira baduhamagara, kandi turabashishikariza kugira ngo barushaho gutunga Bibiliya, kuko tubona ko tugeze mu gihe gikomeye. Nta wari uzi ko iki cyorezo cyaza, kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo ivomera amazi ahagije azagutunga mu gihe cyo kugotwa. Igihe cyo kugotwa rero kiza utabizi, utabyiteguye. Ni nk'uko rero uko ijambo ry'Imana rivuga ngo uko umujura atera nyir'urugo atabizi, ngo niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaza. Natwe rero ntutuzi igihe twagotewe, tukaba dushishikariza abakristo igihe nibabona iki cyorezo kivuyemo batanze agahenge, bashishikarire kugura Bibiliya. Kadusubire kwa Kanoni Kayijuka. Kanoni, muratwumva? Ndabumva, murakoze. Ibihe bigoye nk'ibi ngibi byaguma mu rugo, abakristo badasohoka, harimo no kwamamaza ubumwe bwabo no gushyira hamwe no gushyigikirana, amatora akwiye gukora iki? Hari
ibyo amatorero agiye akora kandi agenda akora kandi akwiye kurushaho gukora nanone ni ukwakira uyu mugisha cyangwa ubwenge Imana yatanze, cyane cyane dushimira n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu ubwaho bwashyizeho imbaraga. nk'ubu ngubu urabona twagombye kuba twicaye aho ngaho turimo kuganira turebana, ariko ntibyashobotse. ntabwo twicaye rero ngo turekere aho ngaho, ahubwo habonetse ubundi buryo Imana agizemo uruhare kugira ngo dukoreshe izi telefone dufite. kandi nubwo wenda mu mico y'abanyafurika cyangwa abanyarwanda kwegerana bitakozwe, ariko ijambo n'ubundi twari kuvuga turi aho niyo tuvuga turi hano. uro kuba dutera imbere mu Rwanda muri tekinoloji ni umugisha w'igitangaza, kandi dushimira amatora agenda yitabira. nabonye n'ubutumwa Antoine Cardinal Kambanda ni perezida wa bodi akaba na perezida w'inteko rusange yashyizeho yerekana intego turimo kugenderaho. uwisomye wese usoma Twitter ye wese ubwo butumwa buramugeraho. ubu buryo murimo gukoresha kandi buzako no ku maradiyo menshi abayumva ubwo butumwa burabageraho. turiya dutabo umuryango wa Bibiliya wohereje soft inyandiko atari udutabo tw'impapuro yashyize hose, uzakagwaho azagasoma. ndetse nkagira ngo nshishikariza abanyumva kugashaka rwose kugira ngo bashobore kugakoresha, kuko burya Imana ni Imana igendera kuri gahunda. bituma rero n'iyo gahunda iyo yakozwe birushaho kugenda neza. hanyuma nicyo tunashimira n'Imana ko na za Bibiliya zigenda ziboneka kuri soft, nabyo ni umugisha kuba tuzifite. umuntu agumye mu rugo rero ntabwo yakwitwaza yuko adahaguruka ngo ajye mu rusengero, adahaguruka ngo ujye mu materaniro ngo yumve ko birekeye aho. none se yashonje ntimujya mwumva se babazunguzo bafataga bakavuga ngo aho kugira ngo mpfire mu rugo ndahitamo gupfa njya kuzunguza ngo mbone icyo ngaburira abana. ibyo ni kubw'umubiri, ari no ko n'ubw'ubugingo. rero nabo mpamvu nshaka gushishikariza abantu, niba abona uburyo busanzwe butakiriho nk'uko inkoramutima yabonye uburyo, ashakisha. niba adafite Bibiliya mu rugo ariko yaba afite telefoni, niba ndetse yaba atanafite iyo smartphone yakoresha, ari nka kwa kundi, kuko birazwi byaravuze ko mu Rwanda dukoresha telefone cyane. ahubwo ni ukwibaza ngo mbese iyo telefone tuyikoresha cyane mu buryo butugirira akamaro, kwa kundi Yesu yavuze ati naraje kugira ngo intama zanjye zibone ubugingo, ndetse zibone ubugingo bwinshi, ubugingo bwuzuye, abundant life. ni ukuvuga ngo bwuzuye, kubera ko umuntu yageze kugenda nk'uko Imana ishaka. icyo ni kimwe. icya kabiri ni uko umubiri w'umuntu uba urimo gukorerwa ibikwiriye byose byiza bituma ubaho. niyo mpamvu tugomba kwirinda COVID-19 ntituyikinishe, kuko iradutwara abantu. kandi abantu b'ingirakamaro bakagenda. irica ekonomi y'igihugu, iratuma bagombye gukora indi mirimo noneho bajya gusa n'abahigahiga abantu b'indangare badashaka kumvira amategeko. bityo rero tugakoresha uburyo bwose bituma imibiri yacu irindwa n'uburwayi, irindwa no gusonza, ikifubikwa n'aho hakonje. abantu bagomba kwifubika bakita ku mibiri, ariko bakita no ku mitima, kuko imitima iyo haje n'imbamutima mbi hakazamo ibintu bibi, hakaza ibitekerezo bibi by'umutima ureba nabi, amaso areba nabi. uzarebe kandi nawe iyo udakunda umuntu niyo yakwambara neza ate ntabwo ubona ko aberewe. niyo yaba afite ijwi ryiza rite ntabwo wumva ko avuga neza. iyo umutima rero udatunganiye Imana, kandi Imana niyo iwutunganya. niyo mpamvu Yeremiya yanditse ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushuka, ntabwo ufite indwara ngo ntiwizera gukira. ngo ariko njyewe Uwiteka, njyewe Imana yawuremye, nibyo ushobora kuguhindura rwose.
umutima wacu nawo ukagomba guhinduka, kandi n'ubugingo bwacu bwa bundi rebwa n'ijambo ry'Imana. Twizere Yesu ari ku musaraba ahamagara ati mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Iyo ni intego y'Abangilikani diyoseze ya Gasabo. Yesu arimo guhamagara abarushye n'abaremerewe. Ntabwo rero twakwicara gusa dutekereze ibyo turya, dutekereze ibyo twambara, dutekereze uko turinda imitima yacu, dutekereze kandi uko Imana yakwinjira mu bugingo bwacu. Niyo mpamvu iyi gahunda y'umuryango wa Bibiliya cyangwa y'umuryango nako bakoresha muri iki cyumweru cyo gusengera ubumwe bw'abakristo tugomba kuyizirikana uburyo bwose twashobora kuyibona. Wenda nabanyuramo muri makeya kuko ni iminsi 8 yo gusenga. Umunsi wa mbere umushingiye kuri ya ntego Chantal yatubwiye tubona muri Yohana igice cya 15 umurongo wa mbere kugeza kwa 17, ariko kwibanda cyane ku murongo wa 9. Umunsi wa mbere ngo ni ugutorwa n'Imana. Kristo avuga ati simwe mwantoranije ahubwo ninjye wabatoranije, ndetse yongeraho ngo mugende mwere imbuto. Umunsi wa kabiri tuzirikana iryo jambo gukurira mu mwuka, nimugume muri njye nanjye ngume muri mwe. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Kristo nature mu mitima yacu. Umunsi wa gatatu ari uyu munsi turi ku munsi wa gatatu, kurema umubiri umwe. Mukundane nk'uko nabakunze. Umubiri umwe ni nko kuvuga mbese ni nko kurema itorero rimwe rihanga rireba Kristo, atari ukuvana andi matorero, ahubwo ya matorero yose akagira wa mutima w'imbere y'uko Imana ari irimo gukora. Natwe mbese tukaba uburyo bw'imivugire, tukaba uburyo bw'imyegeranire, uburyo bwakunda iki n'iki. Urabizi ko burya amabara, burya umuntu hari ukunda ibara ry'umukara rwose, akaba akunda iry'umutuku, akunda ariko ibyo ngiyo ntabwo aribyo bizitandukanya. Ni uburyo bw'umuntu abaho. Ariko ibyo byose rero Kristo akavuga ati ni ukubirenga noneho mukegerana, mwambara impuhwe, mukundane. Ni umunsi wa gatatu uriho uyu munsi, uko icyumweru cyatangiye kuri 18, ejo hari 19, uyu munsi ni kuri 20. Umunsi wa 4 akaba ari gusengera hamwe. Si nk'ibita abagaragu, ahubwo nabise inshuti. Ni ukuvuga ngo wa wundi wo hirya, wa wundi wo hirya, wa wundi wo hirya, iyo begeranye baba babaye inshuti. Mwuka wera adusanga dufite intege nke akatwunganira, maze twegera Kristo, ndetse akatwigisha no gusenga nk'uko dukunda kuvuga ngo dawe uri mu ijuru, cyangwa data wa twese uri mu ijuru. Ni data wa twese uri mu ijuru. Ntabwo aba data 100% wenda ku itorero n'iri, akaba data 30% kuri iri, akaba data 0% kuri iri. Ni data w'abamwizera wese abemera Kristo. Umunsi wa 5 rero akaba ari kwemera guhindurwa n'ijambo. Ngo namwe mumaze gusukurwa n'ibyo nababwiye. Ijambo ry'Imana rituye mu muntu. Ni amahirwe akomeye cyane. Umunsi wa 6 kwakira abandi, batuma kujya kwera imbuto, kandi izo mbuto zanyu zigumeho nk'uko yabivuze mu gice cya 15 cya Yohana umurongo wa 16b. Aburahamu yakiriye abamarayika munsi y'igiti. Yesu agirira impuhwe imbaga y'abantu, arabareba, abona barushye bananiwe, ibibazo bitandukanye byari bibakikije, bari ku mwaro w'inyanja. Mu Gifaransa bivuga neza ngo un peuple languissant, bacitse intege. Aho bashatse kunyura basanga nta gisubizo, ibyo bashatse gukora basanga nta kibamariye. Ariko Yesu aravuga ati mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabahuruhura. Ndihuta. Umunsi wa 7 ngo gukura mu bumwe. Ninjye muzaribu namwe muri abashami. Cyayishano cya serikira, aho uri hirya iriya mu misozi, aho uri hirya hariya mu mirimo wenda, aho uri hirya no hino wenda waracumuye, aho uri hirya no hino wumva wisuzugura, aho uri hirya no hino wumva abantu batakwakira, aho uri hirya no hino wumva uri imfubyi, aho uri hirya no hino wumva uri umupfakazi, aho uri hirya no hino muri bya bibazo. Maze ngo niyo mpamvu muri Zaburi ngo bamurebye bavirwa n'umucyo, ukareba wa mucyo, wa muzayi w'ukuri, tukaza tukaba amashami. Mbese Kristo arimo ibice? Oya, Kristo ntabwo arimo ibice. Hanyuma noneho umunsi wa 8 yo munsi wa nyuma
kwiyunga n'ibyaremwe byose. Ibyo Kristo yavugaga muri Yohana 15:11 ati ibyo mbibabwiye kugira ngo ibyishimo byanjye bibe muri mwe kandi ibyishimo byanyu bibe bisesuye. Niki gituma turisi imibaho kujya kureba iby'Imana yaremye, abantu bakabera bagatangazwa nabyo. Ni ukuvuga ngo Kristo rero iyo ari muri twebwe tunezezwa n'iby'Imana yaremye, niwe uhuriza hamwe byose. Kuko Adamu amaze gucumura n'ibyaremwe nabyo byahindutse umwanzi kuri Adamu, Adamu nawe ahindutse umwanzi kuri ibyo byaremwe. Niyo mpamvu ujya kubona ukabona umwana anyuze ku cyari cy'inyoni harimo amagi akayamena, harimo utwana akatwica kubera ko cyaje. Ariko Kristo nawe aje atuma na bya byaremwe bihindukira iby'ingirakamaro. Bagatanga igishushanyo cy'akabuto ka sinapi kaba ari gatoya cyane, ariko gakoze inyoni zose z'ibisiga biraza bikarikamo. Ni Kristo rero uteze amaboko kugira ngo tuze twiture mu gituza cye, maze amatora atandukanye tuvugoye Kristo wazutse, uhuriza hamwe abantu bose, uhuriza hamwe ibintu byose, uhuriza hamwe ibyaremwe byose, maze Imana igasinda. Murakoze cyane. N'amahoro ya Kristo agatembera muri twebwe. Murakoze cyane. Kanoni tugenda tugana ku musozo. Pastor Pascal, kadusubire kwa Madame Chantal. Chantal, muratwumva? Ndabumva neza. Ngira ngo wumvise gahunda yose Kanoni Kaiju katanze iminsi 8 iryoheye n'abantu rwose ntibari bazi ko ari gahunda iteguye buri munsi, n'abatari bafite za nyigisho byabaryoheye cyane. Ariko tugenda tugana ku musozo, muri iki cyumweru abakristo bakwiye gusigarana iki, kikwiye kuzabasigira iki? Muri iki cyumweru abakristo icyo bakwiye gusigarana bagomba gusigarana iyi nyigisho nyine itubwiye ngo tugume muri Kristo nawe agume muri twebwe, kuko nta shami ribasha kwera ritari ku muzabibu, kandi nitugoma mu rukundo rwe nibwo tuzabasha kwera imbuto nyinshi. Hanyuma rero mu kwera izo mbuto nyinshi bakomeze basengere umuryango wa Bibiliya. Murabona ko uba wakoze ibishoboka byose kugira ngo ijambo ry'Imana ribagereho, ubumwe bukomeze busabane mu matorero, kugira ngo Kristo ubwo azaza gutwara umugeni we azasange yiteguye neza. Umuryango wa Bibiliya rero ntacyo utari gukora kugira ngo ibyanditswe byera bigere ku bakristo. Icyo nabasaba rero no kugira ngo mwiyiguma mu rugo, bagume mu rugo basoma ijambo ry'Imana, baryibandaho, kugira ngo ibibazo bari kubona biri gucanganyikisha ubuzima, Yesu afite icyo yagiye abivugaho. Bagume mu rugo, basenge, birinda, hanyuma nitubona agahenge baze birukanka bagure Bibiliya. Bakomeze rero babe mu bumwe bw'Imana. Imana iduhana umugisha. Chantal, hano hari umukristo uri Nyamagabe ayanyandikiye ambaza ati mbariza Madame Chantal, uyu munsi ko hano iwacu hari amatorero utajya kuvugamo ubutumwa mudahuje imyemerere, mu cyumweru nk'iki ngiki bigenda bite? Ese hari icyizere cy'uko amatorero azahuza hamwe? Yongera n'akantu gakomera avuga ngo ese mu gihe yahuriza hamwe ubundi amatorero yabagikenewe ntibashyiraho itorero rimwe? Iyo bahurira hamwe basengera ubumwe bw'abakristo, ni ukuvuga abantu bose bemera ubutatu butagatifu. Ni bwa bumwe bwa Kristo duhuriramo tukiyumvamo uwo musaraba wa Yesu. Ntabwo rero bivuga ngo umuntu bamukuye aya matorero cyangwa amadini ni umuyoboro utugeza ku Mana. Ntabwo rero bivuze ngo bagukuye mu itorero ryawe, kuko itorero rya Kristo ni rimwe, ni Yesu wenyine urizi. Iyi rero ni imiyoboro imutugezaho. Ntabwo rero bivuze ngo kubera ko twahuriye bya itorero rimwe, oya. Ntabwo abantu bose bahurira hamwe, niyo mpamvu hagiye haba bamwe basengeraho abandi gutya bageraho, ariko tukaba twese tugize umubiri wa Kristo. Chantal, rero muri kino gihe cyaguma mu rugo na covid gitangira, abantu bari biteze yuko nka Societe Biblique hari ikintu muzamarira abakristo mu bajyanye no kubagezaho ijambo ry'Imana, cyane cyane abadafite Bibiliya cyangwa se badakunda kuzisoma, byibuze mukajya mugena umurongo wa buri munsi wa Bibiliya nka Societe Biblique. Ntabwo byabaye isomo iyi situation cyangwa se bino bihe bisigiye Societe Biblique mu rwego rwo kurushaho kwegereza abakristo ijambo ry'Imana mwavanyemo nirihe Chantal? Isomo twavanyemo nuko
buri mukristo afite inshingano zo kuza akagura bibiliya akeneye ku giciro cyiza. Twashyizeho ibiciro byiza ku buryo nta muntu n'umwe utabasha kuba yakwitungira bibiliya. Ubwo rero iki cyumweru nicyo twagennye kugira ngo tubashe hose ku isi guhurira hamwe basoma iryo jambo ry'Imana bikurikije nk'uko kanoni yavuze umunsi ku wundi inyigisho ibiriho. Nta wundi mwihariko rero umuryango wa bibiliya ufite wo kuvuga ngo ku munsi bazasoma iri jambo. Oya, itorero niryo rigena uko bayobora abakristo babo. Twebwe icyo dushinzwe ni ukugeza ibyanditswe byera kuri buri mukristo kandi ku giciro cyiza kungana ashaka akumva aryohewe na bibiliya atunze. Ibindi umuyoboro itorero rye rikamuyobora. Reka dusoreze kwa Kanoni Kayijuka. Kanoni, muracyatwumva? Ndabumva. Mu minota nk'ibiri mudufashe, ni hehe mwabonye amatorero agifite imbaraga nke muvuga muti mu cyumweru nk'iki ngiki hakwiye gushyirwa imbaraga kugira ngo ubumwe burusheho gushimangirwa neza? Nibwira ko muri rusange hari amatorero amwe wenda umuntu atavuga n'amazina ariko nabigaragaza no mu butumwa no ku maradiyo. Ugiye nko kuri radiyo wenda Umucyo wenda namwe mujya muyajyaho, ariko hari amatorero avuga yuko gufatanya n'abandi ari ukwiyanduza, ngo umucyo n'umwijima byahurira hehe, ariko haba ari ukwirengagiza. Kuko kuba hari impano iyi n'iyi Imana yaguhaye irimo gukoresha ntibisobanura nako uyikoresha kubw'inyungu z'abandi. Ni ukuvuga ngo rero uyifitiye abandi kugira ngo ibagirire akamaro. Niba wumva rwose iki ngiki, tuvuge wenda nubwo bigirwa impaka, niba mu itorero ryawe mufite abantu basengera abarwaye bagaki, ntabwo ari wowe uyifite wisengera, ni umurwayi, kandi umurwayi ntabwo ari umeze atya n'atya n'atya. Niba mu itorero hari umuntu ufite impano yo kuvuga ubutumwa rwose, urabizi, kandi ntibiba mvuga amazina, hari abafite iyo mpano rwose biremewe no mu ijambo ry'Imana, ntabwo uyibifite ku bwawe. Hari abantu rero bumva impano iyi ngiyi mu gihe iki n'iki bafite mu itorero ryabo bakumva ko ni akarima ke, ari nabyo bitera n'ibibazo, bamwe bagashaka kuyicuruza. Abo nibo akenshi usanga bananegura. Nk'ubu dufite umugisha abandi benshi batagira mu Rwanda kubera bwa bumwe bwagiye butera imbere, kandi igituma wenda tutavuga 100% ni uko haba kubwumva nabi. Kiriya kibazo kiriya munyagikongora abajebura ni ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo umuryango wa Bibiliya ubereho kugira ngo ukore itorero rimwe. Hari n'ababigerageze bitwa babahawura kugira ngo bakore itorero rimwe bashyiraho n'ururimi rumwe, ariko ntibishoboka kuko Imana yaturemye mu buryo butandukanye, ahubwo noneho tugahurira kuri yo. Niyo mpamvu ruturuka kuri nde, ruturuka ku mugabo n'umugore. Umugabo n'umugore ntabwo bahuje, umwe afite bimwe binini bitoya, umwe afite n'iki, umwe afite utwo akunda. Bavuga ko abagore bakunda utuntu twa detaye n'ibindi, umugabo akavuga ibyo hejuru n'ibindi. Ibyo ni muri rusange Imana yaremye umuntu utandukanye n'undi muri bya bindi biciriritse bya hasi, ariko igikuru cyane byo kuyimenya, byo kubaho, byo kubahana, byo gukundana, byo gufatanya. Ibyo ngibyo ni amahame mpuzamahanga, universel abantu bahuriraho. Ariko mu byerekeye gukunda ibara ry'umutuku, gukunda ibara ry'icyatsi, ibyo ngibyo rwose ni uburenganzira bwacu. Kandi n'amatorero urabizi nko muri iki gihe hajya haba conflit de generation, kutumvikana k'abantu baba mu myaka itandukanye. Ubu urubyiruko rurashaka gusimbuka cyane, rukavuga ibyuma bikazamuka cyane, bakumva ijuru ryabo ari abakuze nk'imyaka yacu, tukumva twatuza akazi kagatoya. Mandondo ibyo were
reka n'ukundi kose bifata uko ntari. Ibyo rero urubyiruko rufite uburenganzira, bafite amaraso ashyushye, abasaza bafite amaraso atuje, ariko twese tuba duhuriye he? Tuba duhuriye kuri Kristo. Itorero azakomeza amatorero menshi, ariko noneho bose bahura mu kureba Imana, bahura ku ijambo ry'Imana, bahurira mu kumenya ko icyaha ari kibi bakacyanga, barakumenya ko Kristo yaje akabambwa ku musaraba, akava amaraso atoza tweza tuboneza kandi utunganya, bahura kuri izo mbabazi z'Imana, bahura noneho kuvuga ngo twese dufatanije urugendo rujya mu ijuru. Kandi iriya juru Imana duteguriye, Yesu akaba yagiye gutegurira imyanya. COVID-19 ishaka kuba inshuro nyinshi, ariko abizera Yesu tuzi ko hari ibyiringiro dufite bitazasaza, tuzahura mu bwami bwo mu ijuru. Aho niho rero umuntu azakomeza kuba umupantekoti, azakomeza umukangirikane, azakomeza kuba umubatiste, azakomeza kuba, ariko noneho bagahura bose kuri iyo Mana Yehova. Burya ni Yehova soko y'ubuzima kandi y'ubuzima. Imana isumba byose, Imana itegeka byose. Imana rero dufashe mu cyumweru kugira ngo turusheho kubisobanukirwa no kubigenderamo no kubahana no gukundana, nk'uko Kristo avuga ati mukundane nk'uko nabakunze, bityo mushobore no kwera imbuto zo gukundana, zo guca bugufi, zo kubahana, zo kugwa neza, zo kwirinda. Ibyo byose ni umwuka wera, Roho Mutagatifu witeye kubidufasha ngo murakoze. Kanoni Kayijuka, reka tubashimire cyane. Muzabukuru urumva ko mukenewe cyane kugira ngo mufashe abantu kumva Bibiliya. Murakoze, namwe murahari ngo nuko byamumbwira. Madamu Chantal, mwakoze cyane, ngira ngo muri kino cyumweru mwebwe tuzabana kenshi cyane kugira ngo tugende koko dufata inyigisho buri munsi tunayivugeho. Murakoze cyane rwose, turari kandi turiteguye. Pastor Pascal, reka dushimire abakozi Imana twabaye muri kino kiganiro. Chantal na ariko nta segonda imwe yo gusenga n'ibiri sengesho rimwe muri iyi minsi. Oya rwose risenga ntago twabyanga rwose. No kuvuga ngo isengesho reka dufatanye, mwuka muziranenge, mwuka wera w'Imana, Roho Mutagatifu, muri roho utanga ubuzima, ukaba n'umwuka utuje, ngwino ugume muri twe, vugurura muri twe ishyaka ry'ubumwe kugira ngo dushobore kubaho tuzi isano iduhuriza muri wowe. Fasha abantu bose bambaye Kristo muri batisimu, mu kubatizwa, mu kwizera kwabo, kugira ngo bakomeze gushyira hamwe bafatanije muri urugendo ruzabageza mu bwami bwawe. Udutsindire shitani, udutsindire imibi, utubari byose utatunganije byose, maze umwuka wera agenda duhindura bashya uko bukeye n'uko bwije, tuva mu bwiza tujya mu bundi, tuva mu mbaraga tujya mu zindi. Umugisha iradiyo Inkoramutima, umugisha abantu bose batwumvise, kugira ngo abizera bose dukomeze kuririmba icyubahiro cy'Imana iganje mu ijuru, maze amahoro yayo shalomu ibi yacu, mu izina rya Kristo umwami wacu mbisabye. Amina. Amen. Pastor Pascal. Iki cyumweru rero tuzakigarukaho cyane. Tuzakigarukaho cyane, dufite umwanya kandi uhagije. Nanjye kirandyoheye cyane. Kadushimira rero abakozi Imana bakoze cyane. Ariko by'umwihariko dushimire n'abanyarwandakazi baradukurikiye. Baradukurikiye. Bashatse gutanga ibitekerezo ari benshi cyane, ariko kubera umwanya n'uburyo twakoresheje batwihangana ntibyadukundiye. Ariko kino cyumweru ni icyumwe bw'abakristo, ni icyumwe bw'amatorero, aho muzamuri hose namwe muzagerageza gushyira hamwe. Mwakoze cyane.